Ndagusuje cyane mukunzi wa jaat ktty tv nkubwira ngo komeza ugire ibihe byiza aho uherereye hose nkuko ubona kuri title ya video haranditse ngo hitamo uburyo bwo gukorera amafaranga online hamwe na jaat ktty tv. Reka rero wowe mushyashya ukigera kuri jaat ktty tv wowe utazi ngo dukore imiki wowe dusuye ku munota wa mbere reka nkubwire ngo nukora subscribe uzabasha kumenya byinshi bigiye bitandukanye. Icyo ugomba kumenya rero nuko jaat ktty tv ari YouTube channel ikugezaho uburyo bugiye butandukanye bwa online business, free internet cyangwa se amakuru y'imyidagaduro, aya politike ndetse na technology, udukoryo kuri telefone ndetse tukaguha n'inama z'uko wa monetiza YouTube channel yawe mu gihe gitoya cyane. Ikindi wamenya rero nuko ngiye kukubwira akakanya uburyo bugiye butandukanye ushobora gukoreramo amafaranga ukoresheje telefone yawe. Hari uburyo rero bwo gukora investing, no kuvuga ngo investing no uburyo ushora amafaranga noneho ukajya wungukirwa kwijana bitewe na platform. Hari izunguka 10% buri munsi, izunguka 3% buri munsi. Ubwo no uburyo bugiye butandukanye, no kuvuga ngo wowe icyo ukora no gushora yawe, ahubwo robo zabo zikaba arizo zikubarira amafaranga ugenda winjiza. Hari uburyo rero bwo gukora ama survey, ngira ngo ni mwagiye mubona ama video menshi agiye atandukanye nagiye mbaha y'uburyo wakora survey ukabasha kwishyurwa amafaranga yawe. No kuvuga ngo ntabwo ngiye kukubwira website wakora wo survey akakanya, ahubwo ndi kukubwira ngo tubereyeho iki. Ese iyo ubonye jaat ktty tv wumva iki? Nibyo ndi kukubwira muri akakanya. No kuvuga ngo ni imbuga ukoreraho amafaranga, none bitagusabye gushora amafaranga, ahubwo bigusabye gushora umwanya wonyine, kuko buri wese afite uburenganzira bwo gukorera amafaranga, haba wowe ufite yo gushora cyangwa se wowe udafite ayo gushora. Hari uburyo rwo gukorera amafaranga kuri muri cryptocurrency, no kuvuga ngo cryptocurrency ni bimwe wumva bya Bitcoin, USDT, za Dogecoin n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye. Uburyo rero bukaba ari mu buryo bujyanye na mining, ngira ngo iyo umaze gukora registration uhabwa bonus aho mining ihita itangira kukubarira amafaranga mu gihe utarashora yawe. Nubwo ubi mining amafaranga makeya, bigasaba ko ushyiramo utundi dufaranga two kugira ngo umuvuduko wo kumininga ziriya cryptocurrency ubashe kuba wakwiyongera. Nukora subscribe ukadukurikira, ibi byose tuzagenda tubikugezaho mu buryo bugiye butandukanye. Hari ubundi buryo rero abantu bakoreramo amafaranga bwa gambling, ni uburyo bw'urusimbi, ngira ngo nabahaye wispin mwarabibonye, yari online business ijyanye n'urusimbi. Ntabwo wavuga ngo ukorera ngahe ku munsi, kuko ni urusimbi nyine. Harayo ubugomba kutajya munsi, harayo ubugomba kutarenza. Iyi ngiyi rero urusimbi, narwo urusimbi urukina ruko utanze amafaranga yawe gusa. Ibi ngibi bikaba bimaze gukiza abatari bakeya. Hari uburyo rero ukora amafaranga kuri YouTube, uburyo bushya bwaje buzatangira mu hagati y'ukwezi kwa mbere muri 2023 mu kwezi kwa mbere. Aho gukora amafaranga kuri YouTube bizagira impinduka, navuga ngo ku bantu bari basanzwe bamonetiza ama YouTube channel, akora YouTube videos short, nyine zira video bakunda kuzita ama short, navuga ngo zira video ntoya, kuzimonetiza byari bimeze nk'ibisanzwe kumonetiza ari ama channel, aho wabaga wujuje subscribe 1000 na watch time ingana n'amasaha 2000, naho bizaba byahendutse byageze kuri subscribe 1000 na views zigera kuri 10 million. Urumva izo views ni views z'akayabo. Nshishikariza abantu kumonetiza channel zabo vuba, kugira ngo iri tegeko itazasanga utaraba monetize.
ufite ikibazo kuri Jaat ktty tv ndumva usubijwe ni ikingiki Jaat ktty tv tubereyeho video zose uzagenda ubona zikubiye muri ibi ngibi by'umwe hari kugukorera amafaranga cyane cyane andagira ngo ubibwire inshuti zawe zose zige gukorera amafaranga ku mbuga nkoranyambaga mu buryo bworoshye dore ko akazi muri iyi minsi ntabwo byoroshye kubona akazi biragoye pe kandi online business imaze itanga amafaranga ngira ngo abantu mwatangiye gutinyuka mugashora amafaranga yanyu ngira ngo mubona amafaranga atari make mboneraho kubwira abantu hari ukuntu tubaha business ugasanga umuntu yateye comment ngo ni scam yes sinamurenganya pe no kuvuga ngo izi online business ni business iza mu gihe runaka ikavaho ntabwo iza ngo iharambe gusa uretse ko haba hariho n'iziramba yes hari iziramba urugero nka status urabona imaze igihe kinini ikora gusa ntabwo washora amafaranga ya muri business naguhaye hakiri kare ngo uhombe ntabwo biba iyo watinze nyine haba igihe bagufungiye wowe wenda yawe ataragaruka cyangwa se ayawe aribwo akigaruka nta nyungu ukuyemo ariko nunkurikira ukaba update ugakora subscribe ukajyona notification buri kanya nzajya nguha amakuru agiye agezweho cyane byari ibyo ukeneye kumbaza ikibazo wareba muri description harimo nimero yanjye ufite cyane ushaka kumonetiza vuba wampamagara kuri iyo nimero nanone nashyize muri description nkubwira ko ibiciro bya subscribe ibya watch time kubera kubikoresha igihe kinini no kugira abakiriya benshi badushyiriyeho discount ni amafaranga abagabanya ku biciro byari bisanzwe ibi rero bikaba byaratumye nanjye abakiriya banjye mbagabanyiriza ibiciro kuri izi serivisi wanyandikira cyangwa se ukampamagara gusa ibyiza ni ukumpamagara hari abenshi muzagenda munyandikira mukabona ntabwo mbasubije muzihangane rwose bafite message nyinshi ngasubizamo bake ya kumpamagara nibyo byiza reka rero nkubwire ngo jaat ktty amahitamo meza.